reka nongere nguhikaze cyane kandi ngushimire udahwema gukurikira ibiganiro ndetse n'amakuru hano ku Isanzure TV tukugezaho. Ushobora kuba uri mu majyepfo, ushobora kuba uri mu majyaruguru, ushobora kuba uri mu burengerazuba cyangwa se uri mu buratsiro bwaryo, yaba ubw'igihugu ndetse n'ubw'isi. Reka ngushimire cyane kandi nguhe ikaze muri aya makuru tukuzaniye. Uyu munsi ngira ngo hari inkuru twabagejejeho mu minsi ishize irebana n'itabwa muri yombi ndetse n'ikurikiranwa ry'umwe mu bayobozi ba Ferwafa, aho yarakurikiranyweho gusambanya ku ngufu cyangwa se ku gahato wari umwe mu bakobwa bari kwiyamamariza kuba Miss Rwanda mwaka 2020. Ayo makuru ngira ngo abariyo tuvugurura none turebe ibiri kuvugwa muri aka kanya, turebe icyo bimaze gutangazwa kuri uyu mugabo ushinzwe tekinike mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, wari wamaze gutabwa muri yombi ndetse akurikiranywe n'ubushinjacyaha muri rusange kugira ngo aryoze aryozwe ibyo yashinjwaga cyangwa se barebe kuko nimba ari byo. Muri rusange rero kuri ubu ngubu hari amakuru mashyashya amaze kutugeraho, tugiye kugira ngo tuganire muri aka kanya. Gutarakanda subscribe banzwe kandi kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane, kandi nkwifurize kugira ibihe byiza udukurikiye. Wakwibaza ni iki kishyashya kiri kuvugwa kuri uyu mugabo? Ngira ngo twarabikubwiye, tugenda tukubwira uburyo yashinjwaga muri rusange ndetse n'uburyo yatawe muri yombi. Byose rero nibyo tugira ngo none turebire hamwe bigeze hehe, se niki cyatangajwe igishyashya. Nkuko amakuru atugeraho, umuyobozi muri Ferwafa ushinjwa gusambanya ku ngufu umukobwa witabiriye ikamba rya Miss Rwanda 2020, kuri ubu ngubu hari amakuru meza amuvugwaho. Amakuru meza rero amuvugwaho wakwibaza ngo na yahi. Umuyobozi wa tekinike w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Hussein Habimana wari umaze ukwezi kurenga afunze, biravugwa ko kuri ubu ngubu yamaze kurekurwa by'agateganyo nyuma yo gutabwa muri yombi ashinjwa icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umwana w'umukobwa wari mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mwaka 2020. Amakuru meza tugeze aka kwanya, wakwibaza n'iki cyashingiweho kugira ngo arekurwe by'agateganyo? Byose nibyo tugiye kurebera hamwe, ariko nongera kwibutsa ko kugira ngo ujye ubona aya makuru yose akugereraho igihe ari ukukanda ahantu handitse subscribe haratukura. Iyo umaze kuhakanda ni iburyo bwawe uhita ubona hahindutse umukara uba wabisoje. Iyi nkuru rero y'uyu Hassan ushinzwe tekinike muri Ferwafa, amakuru agera ku itangazamakuru by'umwihariko nk'inkuru ibinyamakuru bitandukanye harimo nk'icyitwa Rwanda Magazine cyanditse ko cyangwa se aya makuru yemeza ko uyu muyobozi yarekuwe ku mugoroba wo kuri uyu wa kane ku itariki ya 21 Gicurasi 2020 nk'uko nyine byagiye bigaragara muri rusange. Na makuru meza haba ku muryango uyu musore, haba ku bakunzi be, haba no kuri Ferwafa. Ntekereza ko nabo batakwishimira ko umwe mu bagize ikipe cyangwa se umwe mu buhagarariye tekinike muri Ferwafa nawe agumya kwagirizwa ibi byaha muri rusange. Twumva ko ni inkuru nziza ku bantu benshi, bakunda uyu mugabo cyane cyane ko anubatse. Wakwibaza rero ibindi biri kumo biravugwa kuri uyu mugabo n'ibihe. Nyuma yo gufatwa n'ubugenzacyaha yahise akorerwa dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha maze mu cyumweru gishize hari kuwa kane ku itariki 14 Gicurasi ni mu mwaka 2020, ababurana ku ifungwa ndetse n'ifungurwa ry'agateganyo ry'iminsi 30. Nyuma rero yo gufatwa n'ubugenzacyaha akaba yarahise akorerwa dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha maze mu cyumweru gishize kuwa kane tariki ya 14 Gicurasi nibwo yaburanye ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ry'iminsi 30. Wakwibaza n'iki Hassan yarakurikiranyweho? Yari akurikiranyweho rero icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umwana w'umukobwa wari mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mwaka 2020. Akaba yamwizezaga ko cyangwa se yaramwizezaga ko azamufasha agatsinda cyangwa se agatsinda iri rushanwa muri rusange.
ubundi amazina ye yombi yitwa uyu mugabo wari waratawe muri yombi witwa Habimana Hassan niyo mazina ye yombi akaba yaraburanye ahakana ibyo aregwa avugwa ko abeshyerwa asaba ko hakusanga ibimenyetso bifatika bimushinja kindi nuko yasabye ko yarekurwa akajya burana ari hanze nkuko nyine yagiye abisaba isomwa ry'urubanza ryabaye kuri uyu wa kane tariki ya 21 Gicurasi 2020 mu rukiko rw'ibanze rwa Kagarama ruherereye mu karere ka Kicukiro urukiko rwemeza ko arekurwa by'agateganyo akazajya yitaba urukiko ruko rumukeneye muri rusange dushimira cyane nyine ubutabera ko bwakurikiranye ikibazo cye ndetse by'umwihariko tunishimira ko wenda agarutse agiye kujya burana ariko ari hanze cyane cyane ko anafite n'umuryango wagomba kwitaho ikindi wamenya kuri aya makuru nuko kwa munani Gicurasi 2020 aribwo byamenyekanye cyangwa se inkuru yabaye ikimomo ku muyobozi wa tekinike mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda witwa Hussein Habimana amaze ukwezi ari mu maboko y'ubutabera aho akurikiranyweho ibyaha byo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umwe mu bakobwa bahataniraga ikamba rya Miss Rwanda 2020 icyo gihe umuvugizi wa RIB Marie Michel Umuhoza yabwiye itangazamakuru ko aya makuru ari impamo ko Habimana koko Hussein yatawe muri yombi ndetse dosiye ye bakaba barayishyikirije ubushinjacyaha yagize ati nibyo Hussein ari gukurikiranwa ariko dosiye ye twarangije kuyishyikiriza ubushinjacyaha amakuru rero avuga ko Habimana Hussein yaba yashukashutse cyangwa se yarashukashutse umukobwa umwe mu bari muri Miss Rwanda 2020 akajya amusaba ko bahura hamwizeza ko azamufasha kwegukana iri kamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2020 uyu mwari utaravuzwe amazina ngo byarangiye Hussein amukoresheje imibonano mpuzabitsina ku gahato ndetse birangira ahise amuta burundu nkuko nyine amakuru twari twabagejejeho ubushize yabivugaga ndetse nari nayo ntandaro yo kuba uyu mugabo yarakurikiranywe Hussein ngo rero yarigejeje uyu mumisi cyangwa se uyu nyampinga ko azamufasha kubona amajwi kubera ko asanzwe afite amafaranga atari make akesha kuba ahabwa umushahara urenga miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda Hussein Habimana ntabwo ari mushya mu bamisi cyangwa se avugwaho ibijyanye n'abamisi kuko yaherukaga no gushakanaga na misi witwa Shimwa Gelda wegukanye ikamba rya Miss Heritage mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2017 ni mu bukwe bwabereye muri Kigali Convention Center ku itariki ya 22 Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2019 Habimana Hussein yagezwe umuyobozi wa tekinike muri Ferwafa muri Nyakanga mu mwaka w'ibihumbi 2018 atsinze abandi banyarwanda batanu bari basabye uwo mwanya barimo na Mbabazi Alain Muhire Hassan wahoze atoza Miroplast FC ndetse na Nsengimana Inosa utoza Musanze FC harimo kandi Rukundo Eugene ndetse na Wimbaza Jean-Marie Vianney we utarabashije no kwitabira ikizamini cyo kuvuga cyangwa se interview cyangwa se interview bitewe nuko ubivuga muri rusange amakuru rero mashyashya yaratugezeho kuri Habimana Hussein warukurikiranywe n'ubushinjacyaha ndetse n'inzego zibishinzwe kugira ngo abazwe muri rusange ibyo yagirizwaga byo gufata ku ngufu cyangwa se gusambanya ku gahato umukobwa witabiriye ikamba rya Miss Rwanda twe kwibutsa ko umuyobozi wa tekinike w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Hussein Habimana wari umaze ukwezi kurenga afunze
bivugwa ko kuri ubu ngubu yamaze kurekurwa by'agateganyo nyuma yo gutabwa muri yombi ashinjwa icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umwana w'umukobwa wari mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mwaka 2020. Amakuru dukesha ikinyamakuru Rwanda magazine.com aremeza ko uyu muyobozi yarekuwe ku mugoroba kuri uyu wa kane ku itariki 21 Gicurasi 2020 nyuma yo gufatwa n'ubugenzacyaha rero ngo akaba yari yarahitse akorerwa dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha maze mu cyumweru gishize kuwa kane tariki ya 14 Gicurasi 2020 nibwo yaburanye ku ifungurwa ndetse n'ifungwa ry'agateganyo ry'iminsi 30. Twamaze no kukubwira bimwe mu byaha yarakurikiranyweho muri rusange ndetse na bimwe muri rusange yagirizwaga. Urumva ko ari amakuru meza kuri uyu mugabo Habimana Hussein agenda amuvugwaho, by'umwihariko twizera ko aya makuru nyine cyangwa se azarenganurwa nk'uko yagiye asaba ko hakusanywa hakusanywa ibimenyetso byimbitse bimuhamya icyaha. Kuba rero agiye gukurikiranwa ari hanze nabyo, reka twishimire ko hari ikintu cyiza ndetse n'ibizakurikiraho nyuma y'ibi ngibi uzabimenyeshwa by'umwihariko. Makuru yacu atandukanye hano ku Isanzure TV, utarakanda subscribe banzwa uyitonde cyangwa se uyikande kugira ngo amakuru yacu yose ajye akugeraho. Ndagukunda cyane, komeza kugira ibihe byiza byuje amahoro n'umunezero.